Ahagana saa tanu za ninjoro nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mbuye mu kagari ka Kizibere humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo iyo umugabo akubitiye mu kabari witwa Gakarangwa na Risisi maze bakamukubita umwase mu mutwe bikaza kurangira asize ubuzima. Intandaro yo kugira ngo uyu mugabo ngakubitirwe mu kabari nuko ngo yarari kunywa ku nzoga maze ngo aza gufata inzoga yarari kunywaho ayisomya ku mugore utaruwe. Umugabo witwa Ndagije Imana Evode ngaza kumubaza impamvu ngo ari kumuhera inzoga umugore we. Uyu mugabo amaze ngamubwira ko ntacyo yitwaye ariko ngo batangira gucyocyorana ibwo uyu mugabo witwa Ndagije Imana Evode ngo yahise afata umwasi awumukubita mu musaya. Uyu muganga aza kugwa igihumure yikubita hasi nyamara ngo baje kumugeza kwa muganga ngaza kugwa mu maboko yabari bamujyanye kwa muganga. Ni ukuvuga ko umugabo Evode n'umugore we ngo basanze Karanguwo na muramuwe banywa ku kabari hepfo hariya. Yego. Noneho uwo mugore yinjira mu kabari. Yego. Yinjiye mu kabari ngo amusomya ku nzoga. Asomya uwo mugore. Amakuru dufite kuko twebwe ntabwo twageze banamutegeye moto bajya bamujyanye kwa muganga. Ubwo umugore ngo yinjiye amusomya ku nzoga. Umugabo ati usomereza umugore ku nzoga uti. Muri iryo joro. Noneho ubwo ngo niho havuye mbese iyo nkuru. Yego. Bahise batakana. Ubwo urumva ko batangiye baterana amagambo bivamo ko Vodi afata ikikwi cyari kiri mu kabaro muri ako kabari yaratetse igikoma cy'abana mu rugo imbere y'inzu. Noneho afata umwase muziko ni wowe mukubise mu mutwe. Numvishe ngo ni umwase nge nagarutse mpindukiye nsanga uwo mugabo aryamye hariya mu muhanda. Abaturage batuye muri uyu mudugudu wa Rebero bacira kari urutega kuri wa Evode yuko ngo ariwe ntandaro y'urupfu rwa nyakwigendera Karangwa bitewe nuko ngo uyu mugore nubone ngo muri aka gace ubu bari barabibwiye inzego zitandukanye yuko ngo ahora atwara abagabo b'abandi. Ibyanavuyemo intandaro yo kubona umugabo w'uyu mugore akeka ko ngo baba basambana. Rebero hari abagore batunaniye ari ubupima ari n'indaya ari n'ubwo umugore n'indaya mudutabare mutugire indaya zi nimudutabare nimutugire ubuvugizi turavuga reka data izo ngo twarazitanze n'ubuyobozi ntacyo bubureho ahari baba bari kumwe nabo bose. Abagore babiri nibo bishe uno mudugudu kubera iki ari uwupima ari n'iyo ndaya yujuje ibyangombwa n'ubu narakubiswe ndavunika kubera uwo mugabo ahora muri abo bagore mbona ari urugo ruri hariya nirwo rutumye uyu mugabo apfa kubera yuko uwo mugore yatwaye abagabo b'abandi buri munsi buri saha buri munota twaravuze dore uyu mudamu niwe uba warapfuye mbere. Noneho uwo mudamu n'umugore wigize igishega bahangaha hagati kugeze amagingo abaturage barifuza ko uyu Evode ndetse n'umugore we bakurikiranwa n'ubutabera kuko ngo ibyo bakoze bagakubita umugabo umwase mu mutwe bikamuviramo kuhasiga ubuzima bazakurikiranwa n'ubutabera ubundi ngo bagahabwa ibihano bibakwiriye. Inama tubagira ni ukwirinda kunywa ibiyobyabwenge kandi bagasaba no kwihangana ariko ubuyobozi bwadukorera ubuyobozi nabwo twatundi twaranabibabwiye. Niba umuntu wa mugore umugore araramukara kugeza saa yine bakamurebera bakamwihorera bagiye wenda bagenda bakamushyirana bakamufana noneho wenda n'amahoro ko yajya aboneka. Ubona inzego z'ubutabera rwose ni uko zakora ibishoboka zigahana amakosa yose ashobora gukorwa kuko nk'ubwo byose no kugira ngo abantu bagende bubahiriza gahunda za leta nk'abo bantu nabo bapima amasaha arenze bakarinda iyo abasinzi barwanira mu bubari bwabo bakarinda havamo n'urupfu kandi hari amasaha yashyizweho yo gupima nabyo ni ikibazo. Indaya bita amahipi shorari umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mbuye Kayitare Werarisi aganira na BTN TV nawe yemeje amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera ndetse anatubwira ko ngo umurambo wa nyakwigendera kuri ubu ngo wajyanwe gukorerwa isuzuma naho ngo abakekwaho kwica nyakwigendera bo ngo bamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera mu murenge wa Byimana. Habayeho kugira ngo ikibazo nitwa Evode ubwo bari bari kumwe basangira n'umugore wa Evode hari hanyuma Karangwa yasomeje inzoga
umugore wa Evode. Evode rero ko ariho yaba yakuye uburakari bituma iyo muri udakwiye w'abagabo udakwiye abakekwa kugeza uyu mwanya bari mu nzego z'umutekano. Abaturage batuye muri aka kagari ka Kizibere mu murenge wa Mbuye bavuga ko ngo barambiwe guhora bumva impfu za hato na hato zikunze kumvikana muri aka karere ka Ruhango, ndetse ngo n'ikibazo cyo gucana inyuma ku bashakanye bizwi cyane nk'uburaya. Ibi byose ngo nibyo ntandaro y'impfu za hato na hato zikunze kumvikana muri uyu murenge wa Mbuye. Nyakwigendera Karangwa Narcisse yitabye Imana afite imyaka 58, asize abana bagera kuri 4. Yakubita umwase mu kabari ahagana saa 5 za ninjoro maze biza kurangira asize ubuzima. Imana imwakire mubayo. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, ahandi ni mu karere ka Ruhango, ndahazwi nk'Ikizibere mu murenge wa Mbuye, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Uyu muganda wakoreye mu gishanga cya Nyabugogo hafi nk'ahazwi nko kundagara, ubwo hasiburwaga imigende y'amazi yasibwe n'imyanda igenda ijugunywamo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima Mukandori Grace akaba yatangaje ko impamvu bahisemo kuza gusibura imigende ari mu rwego rwo kugira ngo akomeze no kubungabungwa ibidukikije, ndetse no kugira ngo kuko uyu muhanda ucibwaho n'abantu benshi mu gitondo ubutumwa butangwa bubagereho. Akaba yasabye abaturage ko bakwiye kugira isuku haba ku mubiri ndetse naho bakorera. Twifuje ko bakorera kubera abaturage benshi bahanyura kugira ngo tubahe niyo message bamenye ko isuku itari y'umuyobozi, ahubwo isuku ari ya buri wese kandi imuhereyeho. Niyo mpamvu rero nyamukuru yatumye duhitamo gukorera aha hantu turi muri iki gishanga ndetse no kuri uyu muhanda wa Powaroro. Mufite twabuhaye insanganyamatsiko ivuga ngo isuku hose ihera kuri je. Isuku hose ihera kuri je, ibi bishatse kuvuga ko ntabwo dukwiye kureba aho dukorera gusa, ntabwo dukwiye kureba aho dutuye gusa, ahubwo irabanza twirebeho ku mibiri yacu twebwe ubwacu. Ese umubiri wa usukuye, twakarabye umubiri wose n'isabune n'amazi meza? Ese nta misatsi dufite ikwiye kuba yatunganijwe kubiyogoshesha bakiyogoshesha, kubayitunganya mu bundi buryo bakayitunganya? Ese aho turyama, aho turira, aho dukorera serivisi zose, bivuga ngo umuntu yumve ko isuku igomba kumuheraho hanyuma ikabona kugera muri rusange. Nk'abaturage rero batuye uyu murenge wa Muhima kimwe n'abandi bahagenda cyangwa se n'abahakorera ariko bataha ahandi, icyo twifuza nuko tujyanemo muri iyi gahunda yo kwimakaza isuku. Isuku tuyigira umuco, hanyuma ya mvugo na suroga y'umujyi wa Kigali, kugira Kigali itoshye kandi itekanye nuko buri wese abigira ibye kandi akabigiramo uruhare. Bamwe mu baturage b'umurenge wa Muhima batangaza ko biteguye gufatikanya n'ubuyobozi mu rwego rwo kugira ngo isuku koko ibe umuco. Bagatangaza ko bishimira kuba uyu muganda bawufatanije n'inzego zitandukanye kugeza no ku banyerondo, mu gihe aba banyerondo baganira na BTN TV nabo batangaza ko bishimira gufatikanya n'abaturage muri byose bitari ukubacungira umutekano gusa. Muganda igikorwa cyo guca umwanda, dukora isuku n'abaturage. Mu gihe turangije umwuga wacu n'akazi kacu nyine kirondo, kuri twebwe biba ari ibintu bishimishije cyane kubona dufatanya buri umwe wese gukora buri kimwe cyose, tuza gufatanya n'abaturage bose tugakora. Twebwe nk'abanyerondo iyo tumaze kuva mu kazi kacu k'umutekano w'ijoro, iyo tuvuye mu gitondo iyo dutashye cyane aho dukorera, tujya mu muganda abaturage tube turi kumwe, bone ko tufatanyije mu muganda wo isuku isukura isukura mbese aho dukorera. Abatubanye gutya biba ari byiza cyane, batwakira neza kuko babona ko tuba twakoze umutekano w'ijoro tena tukaza no mu kazi k'umuganda mu muganda kumanywa, tukaba katubona tena kandi mugora katubona twinjiye mu kazi k'umutekano igihe cyose, mbese ngo n'ukumbwa ngo tuba turi kumwe. Ndabakuranyeje ndamuri umukozi w'umujyi wa Kigali ushinzwe isuku n'isukura ukorera ku murenge wa Muhima, yasabye abaturage kujya bavangura imyanda bakayikusanya, bagategereza kampani ziza kuyitwara, ndetse bagafata amazi bakoresha mu ngo aho kuyamena aho babonye, ndetse no mu miferege bakanirinda kandi kwitwigira ijoro kugira ngo bamene imyanda hatarabugenewe. Kuko iyo bidakozwa gutyo ngagirana amasezerano nabo, nibo bitwikira ijoro
bakagenda bakayimena hadi hatatizewe cyangwa hatateganyijwe mu bisigara bya leta n'ahandi mu binani no mu bishanga kandi ibyo bintu bihanwa n'amategeko nk'uko amabwiriza y'umujyi wa Kigali biteganya n'abantu bagenda bareba ahantu hari ibisigara bya leta bakabahakoresha nko kwiherera ni bose nibakorana na kampani neza bakishyura ku gihe bakarunda imyanda neza kuko kampani ifite umunsi zaza gutwarira ibishingwe mu rugo rwe izabitwara ibijyana aho byagiye niyo bayakoranye nawe neza nta bindi bishingwe tuzahura nabyo hanze kubijyanye n'amazi tubona hanze akigenda ndakangura abaturage cyane cyane bari kubaka ubu ngubu bushyashya abaturage barakangurwa gushaka ibyo bifata amazi mu ngo zabo kuruta uko bashyira amazi ajya hanze kujya muri za rigore no muri ruhurura ikindi ndakangurira abaturage kwirinda kwitwikira ijoro bakajya kumena imyanda y'amazi yakoreshejwe mu ngo muri za ruhurura kuko bitemewe kandi bihanwa n'amategeko nyuma y'iki gikorwa cy'umuganda waranzwe no gusibura iyi migende ndetse no gutema ibyatsi byari bikikije iki gishanga umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima avuga ko biri mu rwego rwo kurwanya malaria kuko bituma imibu itahorurukira hakurikiyeho igikorwa cyo gupima abari bitabiriye umuganda indwara zitandura ibarushimwe biho cy'Kevin Christian BTN TV i Kigali.